Mubyeyi we, mbabarira, banza unyemerere kumpa ako kazi singo, banza ubinyemerere rwose, ubundi umbwire ko ukampaye. Urakampaye? Yego, ndakaguhaye. Ah, urakoze, kanguhobere. Urakoze, urakoze. Mbwiye ngo ntihagire uwatambuka nkatera metero. Ugiye he? Cyewe mukobwa. Ugiye. Umuntu ni umusazi. Soho. Ntabwo mabuja nambwiye kukwinjira. Yewe mbona uko uryamye hano, yewe yewe. Kuryamye hano yewe, uruwa uruwa ko nakuze muri zino karitsiye, uruwa uruwahe? Byuka. Ariko se urambyutse unjyana? Byuka, aha hantu uryamye urabona ari mu buriri? Urabona ahantu uryamye ari mu buriri? Ariko se ubundi uri muzima cyangwa urarwaye? Uri muzima cyangwa urarwaye? Urankangura. Uruwa. Reka nta wacungira. Kugira ngo uze uryame aha ngaha, ndebera ibintu waryamyeho, ndebera noneho n'ibintu urimo ubu, urumva uba ari ubuzima? Nka mubyeyi we se, ibi bintu ndyamyeho rero ni imyenda yanjye yo guhinda, dore noneho n'imvura yayinyagiye nayo yatose. Ahubwo se nimba uri umubyeyi, ukaba uri umubyeyi koko, wambabariye wenda ukampa akazi cyangwa se nkakubera umuzamu. Umuntu usa nk'umukirisitu, wambaye neza, uranasa neza, yewe ushobora kuba wampa akazi rwose kandi nagakora neza, ndabikwijeje. Umukristo ntabwo bigaragarira ku isura, ntibigaragarira no ku myambarire. Wa mubyeyi we, mbabarira, banza unyemerere kumpa ako kazi singo, banza ubinyemerere rwose, ubundi umbwire ko ukampaye. Urakampaye? Yego, ndakaguhaye. Ah, urakoze, kanguhobere. Urakoze, urakoze. Ako kazi rero nzagakora neza kandi ngomba kugakora neza nk'uko ukampaye. Ni ukuri ko Imana irakurahirira. Do ndagapfa nonaha, ndagapfa izi saha, nzagakora neza nk'uko ukampaye kandi nzirinda amagambo mabi mu kazi, nzarinda gutuka abana bawe rwose, nzagakora. Wa mubyeyi we, urakoze, urakoze. Yewe we, ndishimye wa mubyeyi we, ntabwo ushobora kubyumva ku izina ry'Imana. Rero ibyo byenda, reba ahantu tugumize tugenda. Oya, ntabwo natemye nayo yose, nzambara. Uzambara iyindi myenda nukora. Oya, do. Nzaguhemba ugure Ibi ngibi imyenda. nibyo najyaga nambara. Ibi ni ibikabutura, iki ni igipira, noneho izi nkweto nizo njya nkarabiramo rwose nimbita nzajya. Oya, ibyo bijugunye, bijugunye. Urampa iyindi se? Iyi bijugunye, ndaguha iyindi. Eh, urakoze, urakoze. Ariko nari nabirose, ndavuga nti wasanga mbonye akazi, wasanga rwose ngiye kongera, ariko ni ibi ngibi Imana yari yambwiye. Reka tugende. Nta kibazo. Ewe. Ngaho turi muri tugenda mu rugo, niho hari aheza. Eh, turatega bisi. Oya, ntabwo dutega bisi, ni hafi. Eh. Urajya he wa mukobwa we? Urajya he wa mukobwa we? Sohoka! Iyi si umusazi Sohoka we. Senyi. Turi umusazi ubu Sohoka. ngubu. Uzi ko abantu b'iki gihe basaze. Urajya he? Urajya? Ibaza iyi ngegera. Urajya he? Kajya amagufwa. Kaze muhamagare. Mupfana ntimba, umupfana agahinda, gapfana intimba, umuntu yamuhaye akazi. Ngo ndakagira iki? Hakuye umuntu uzi. Urandataha iyo nzu ngo waritonoye, witonoye se mubi. Kaze muhamagare mama yize. Muhamagare. Ibitoro bakumenyera. Muhamagare ko muhamagaye. Wa Wegeye. musazi we. Wikwegera iki gipangu, ntabwo ari icyaswa, si n'icyanyu, si n'icya so wanyu. Utongera kuntunga urutoki, ndakuvana n'amayo maso. Gatungwe ku mushito. Kigali. Kagaragurwe mu ikara ishyushye. Kigali se, Kigali ni kwa so. Wowe uraza winjira mu ngo z'abantu mwaku. Muhamagare rwose. Ko numva atari kuyifatara, hanongere. Afatwe na rwagakora kugira ngo wowe uritonda ukaza gutera metero mu isambu ya mabuja. Mama, iyo umeze ute? Mabuja, ni ya ndaya y'umutuku, eh? Witwa nde? Ni ya ndaya y'umutuku ishaka kwinjira. Mama yi, amakuru yawe? None se uyu muntu nsanze aha ngaha umeze nk'umusazi ni uwo wamutoraguye he? Ugatoragurwaga muri ruhurura we cyangwa ugatoragurwa muri Nyabarongo? Ni ya ndaya y'umutuku. Mana yo mu ijuru! Yaritonoye ngo yaritukuje. Ni Imana yanze ko ninjira. Arinjira hese hano ni mu isoko, ariko mabuja. Ashyira mu nzira. Aro iyi ndaya muziranye he? Ko mbona uri umukirisitu, kamenyana n'indaya ziza zikanwa amaso zinjira mu ngo z'abantu. Bambwiye ngo ntihagire uwatambuka nkatera metero. Ugiye he jewe mukobwa? Ugiye? Uyu ni umusazi. Soho! Ntabwo mabuja nambwiye kukwinjira, ntabwo mabuja nambwiye ngo nkwinjire. Ari kundwanya, ashaka kwinjira, waza ukamuhakari. Mabuja, aho kugira ngo mwinjize nahagarara mada kwizagira Imana ibasambuke, nahagarara kugeza uze kumwinjiza. Nakubwira ngo nzakubita ni uko yabaye umugore ubundi Imana yamukubise nk'ikindi kikige, Imana yamukubise nk'ikige nkamutumbagiza akagera i Nyanza n'amaguru. Ngwino mwinjirize. Tugeze mabuja aza kwinjiza, naho ngewe kunkanoha amaso, fata telefone byawe, urankanoha amaso wanjye. Akundi uyu musazi aha wavukiye he? Ni umuhero. Nazareti.